kwiyamamaza ntakiri kidukwiriye uretse kukwimbaza ntakiri kidukwiriye uretse kukwimbaza izina ryawe nirishimwe izina ryawe nirishimwe tugushimye ko ari ururembo wateguriye neza haleluya tugushimye izina ryawe nirishimwe tugikira umukozi wawe avuge nk'ubwirijwe nawe amajwi yose acyafashwe humvikana ijwi ryawe turagushimiye gukomeza kuvugira muri iri teraniro imirimo n'ibitangaza bigakurikira muri iri teraniro tugukomeye amashyi tugushimira imuntu nyinshi gukura bikwiye mu izina rya Kristo Yesu amen amen amen. Ntabwo turi burenge aho abandi bavuze muri Zaburi bavuga kuri Dawidi nanjye ngiye kuvuga kuri Dawidi mbese ahantu ntabwo bayagarukiye neza niho tugiye gukomereza. Ngiye kuvuga ijambo rimwe yavuze amajije kurokorwa n'Imana imajije kwigwatiriza. Hano turi kubwira abadayimoni ko batazongera gukora, turi kuvuga ngo imbaraga z'abagome ntizizongera gukora, turi kuvuga ngo ubwami bw'Imana nibwo bwamamaye hano. Abizeye imbaraga z'Imana tuvuge ngo amena, abizeye imbaraga z'Imana tuvuge ngo amena. Itatu kane Zaburi umurongo wa 8 haravuze ngo marayika w'Uwiteka, marayika w'iki? Tuvuge cyane marayika w'Uwiteka arambusha amahema. Ndagira ngo iri jambo ndivuge amazing imuhagurutse. Ndashaka kurivuga abaririmbyi bose bahagurutse, uwitwa umuririmbyi uri muri kino gitaramo wese tugiye kuvuga iri jambo kuko ntabwo ari emerewe uburinzi budakorwaho, kuko Imana umwanditsi umwe yabivuze wa Zaburi aravuga ngo abamarayika Imana ijya ibahindura imiyaga, ariko aravuga ngo ab'Imana bo ab'Imana yafashe ab'Imana ifitanye nabo ubumwe ntabwo ibahindura imiyaga ahubwo ngo ibahindura umuriro, ngo iyo bakozweho n'amaboko y'abadayimoni ngo bajye basa iyo abarozi babavogereye marayika w'Imana tuzamura amajwi marayika w'Uwiteka
kubera ko iki gice ari cy'abatambyi n'abaririmbyi bari aha ngaha, bo bagiye kuvuga ngo marayika w'Uwiteka. Abandi muri aha ngaha mundeba aha ngaha muravuga ngo abambisha. Kumve rimwe kabiri gatatu, marayika w'Uwiteka agira gute? Abambisha. Agira gute? Abambisha. Ntabwo ari yangu, ntabwo ari mama wacu, ntabwo ari meya, ngo nijye yewe. Agira gute? Izo ziri gukora aha ngaha. Hari imbaraga z'Imana ziri gutanga ubuzima, hari imbaraga z'Imana ziri gukiza ibyaha, hari imbaraga z'Imana ziri kuzura, hari amaboko azafata nubaha Imana, hari amaboko Imana yasezeranyije abiyabaye, hari ubutabazi. Tuvuge ngo amen, tuvuge ngo amena, tuvuge ngo amena. Igihe ibintu byakomeye, hari ikosa ritazaba. Namenya muri iri jambo, Imana izaha umunyabyaha amafaranga, izamuha urubyaro abyara, ndetse n'imvura izagwa nk'uko natwe igwa mu mirima yacu, ndetse birashoboka ko bazeza bakaturusha. Imana ihimbazwe. Hari igihe bazakora ubukwe, wewe ukora uruciriritse kumurusha. Hari igihe uzasuzugurwa, we ahanyuze bamukomera amashyi, ariko mu gihe amakuru azabaje, reka mbabwire ikintu gikomeye kuri uyu musozi. Amaboko y'abananirwe, hari abantu bazagera amashuri ananirwe, hari abantu bazagera ubwiza n'uburebure binanirwe, hari abantu bazagera amoko binanirane, ariko abubaha Uwiteka Imana igenda ibakingiriza. Tuvuge ngo amena, abari tuvuge ngo amena, abari tuvuge ngo amena, twongere ngo amena. Abizeye imbaraga z'Imana tera haleluya. Elakasi otikolema andoleko shik otikandosera. Hari ikintu Imana itazakorera umunyabyaha. Ibindi bintu byose arabyemerera, ariko mu gihe cyo kubambagaho ihema, mu gihe bose bavuze ngo turashize, ababambyeho ihema ry'Imana baba bafite ijambo rivuga ngo siko bizaba. Bihishe mu ihema. Umukobwa uri mwaho ngaho naho byakomera, ajya yumva ijambo rivuga ngo uba mu bwihisho bwisumba, azagira gute? Mu gicucu ngo azahita asenga nk'uwizeye. Ngo ahita avuga ngo ndabwira Uwiteka uri ubuhungiro. Ese muri aha ngaha cyangwa ntabwo mukunda ijambo ry'Imana? Avuga ngo uri ubuhungiro bwanjye. Abandi bavuga ngo turapfuye turashize, nyabingi zananiranye, amashuri byanze. We abwira Imana ngo uri ubuhungiro bwanjye, yongera ngo uri igihome kinkingira data na mama badahari, ku manywa na nijoro. Nagera mu gikombe hari igihe uzageraho utabasha kuvuga, mwese mubona ntacyo kuvuga gihari, we kubera ko afite ijambo bahoze batubwira. Ahatambuke muvuge ngo byagenze gute. Hari umuririmbyi waririmbye aravuga ngo bose ngo babirimo,
aravuga muvuge ngo babirimo bazi ko bose basebye. Aravuga ngo iyo uri mu bibazo abantu niba kuvugisha wabawucira karurutega kuko benshi baba bifuza kutanabaho, ariko Imana bari baragusengeye cyane. Uba mu kigeragezo gikaze abantu bakakuvuga bongorerana ngo umve iby'ihema, ariko kubera ihema ariko hari abantu bizeye uburinzi bw'Imana, hari abantu bizeye uburinzi bw'Imana, hari abagabo bizeye uburinzi bw'Imana, hari ababyeyi bizeye uburinzi bw'Imana. Haleluya! Umva ikintu gikomeye, umuntu ufite marayika, umuntu ugirirwa neza n'Imana, wongererwaho ikintu bita inyongera hirya y'ibyo abandi bafite. Icya mbere ahabwa ubugingo, kandi icya kabiri ntagapfa nk'abandi, izina rye riba rifite aho ryanditse. Umuririmbyi yararimbye aravuga ngo abanga Imana ngo ntibagire gute, ngo bazapfa bo kugira gute, ariko ngo abazi Imana yabo ngo bazagira gute, nibarangiza se kandi umusambanyi azabona akazi utagafite, ariko ntazagatindaho, kubera ko ni haba ikibazo gituma abantu bose bakavamo, Imana izagutunga wicaye, iguha umushahara nk'uwo yagiraga hejuru ye. Bavuge ngo se uriya byagenze gute, basubize bati ni kubera amasengesho yonyine, kubera ko yabambweho ihema. Imana ntizabambaho ihema umusambanyi, ariko uyubaha wese agakora ibyo gukiranuka, Imana izamubambaho ihema. Umunyabyaha wese uri aha ngaha, mu gihe uzaba udakeneye ubutabazi bwo mu bantu, hakenewe Imana yonyine. Mu gihe uzaba nta access ufite ku Mana, uzaseba, wongere usebe, wongere kandi usebe, wongere usebe, kubera ko uzaba ugeze ahantu hakenewe asiranse y'Imana yonyine. Muri aya materaniro ndagira ngo nkubwire, wakoresheje ubwenge bwawe birarangira, ukoresha imbaraga zawe birarangira, ukoresha inyota wari ufite uranywa ngo urebe ko byagaboneka biranga, ukoresha utuntu twose, kandi ndi kumva imbaraga z'Imana zikora ku bantu. None ndagira ngo ngutangarize icyo Imana ivugiye muri aya materaniro. Ukeneye umusada utaboneka ino, ukeneye kuzabona ijambo ritaboneka ino, ukeneye kuzabona ihumure ritaboneka ino, ukeneye kuzabyutswa n'imbaraga zitabino, ukeneye imbaraga z'umurengera zizanwa na marayika wenyine. Ntabwo gusinzira kuzanwa n'inzoga, ntabwo gusinzira kuzanwa n'itabi. Ni muri cya gihe barasabye ibirara abajuru barananiranye, barashe abasore barenga muri 40 bo mu kigero cyanjye, ari intagorwa za mbere, abana ba 18, 19, 20, bagahotora abazi 15 zamuka igera. Nta muntu wahacaga saa 12, wagombaga gupfa ufite moto bakayikwaka. Hari arimo umusore umwe bita Fisi wakoze agatendo, urumogi rumaje kumugera mu matwi. Abadayimoni bamubwira ati kora ikintu kizatuma umenyekana mu gace kose. Ngo aragenda ajya ku kagari, aragenda yiba idarapo nijoro ngo kugira ngo bamumenye gusa. Itabi iramubwira ngo bagomba kukumenya. Araryiba, baramukubise, aravuga ngo ni ukuri niyo usigaye iwacu none inkoni zirangije. Yarinze apfa asize itabi. Dukurira aho hantu Imana itubwira ngo ni mu imbere.
nzabagirira neza. Abana bose twakuriye mu masengesho, bose bamwe ni abadiyakoni, abandi ni abagabo, abandi bavuyemo abapasiteri, ariko umuntu utarahindutse icyo gihe yarapfuye. Abandi baheze mageragere, abandi urahura nawe wamureba. Yabuze kimwe, icyitwa ihema gusa. Imana iratubwira ngo ngiye gukora ikintu kidasanzwe kugira ngo ndokore urubyiruko rwaho. Imana iratwimura. Yabimbwiye njye nigaga mu wa 5 primaire. Baratunze bararuha, ariko duhuye na Yesu uruhura adukozeho gusa. Natwe ntabwo twari tworoshye. Njyewe nagiraga amahane ya mbere, nararwanaga. Nigeze mbiganiriza twishime, bamwe nigeze gukubita inka nagiye kwa nyogokuru ibyumba mfite imyaka 7. Kubita inka yari yarananiranye yica, ndayikubita ihaka itirangurura, n'umushumba aje ndamukubita agwa muri koma. Iryo joro baza kumpiga, baraye banyambutsa Muhazi, nimbuka igikomero, ndataha barambura. N'ubu ngubu sinongeye gusubira, na mukecuru apfuye sinigeze nsubirayo. Yesu nanjye aramfata. None umuntu arambwira nabi, nkumva ijwi rimbwira ngo iruka. Njya numva ijwi rimbwira ngo iruka, nkabo ntabwo bahagarara. Waba ufite ibibazo ntabwo byakemurwa n'ibyo urimo, egera Yesu akubambeho ihema. Basore bakobwa muri aha ngaha, nimwegera Yesu azakurutisha abandi bose. Kandi abantu babambaho ihema n'Imana ni abantu bafitanye indahiro nawe. Dusenge. Ukeneye kwakira Yesu, ukeneye kuva mu byo wari urimo. Iri ni ijambo rya nyuma wumvise, kuko ni impanda ivuye mu matwi yawe. Nawe wahinduka, wakoze ibyaha igihe kirekire, uyu munsi Imana iragusanze kugira ngo ikugirire neza. Tambuka hano, abashobora kurambikaho ibiganza. Imana ikuzure, Imana igukure muri ibyo bitekerezo bipfuye, Imana igukure muri ubwo busambanyi, Imana igukure muri izo nzoga. Dore zatumye utakaza ubwiza, zatumye utakaza igikundiro cyawe, urasuzuguritse nawe wiburiye uburyo. Tambuka hano dusenge Imana, kuko abanga Imana ntibayisenge bose bazapfa ntibibukwe, ariko abazwi n'Imana bazakomeza n'ubuzima b'ikindi gihe. Tambuka musore, urashaka ko tugusengera? Urashaka ko tugusengera? Tambuka mukobwa, wambaye ibiyobyabwenge byinshi, ariko si byo byonyine, wakoze n'ibidakorwa. Imana iragukeneye uyu munsi. Tambuka, ntabwo bikojeje isoni, ahubwo uku abantu bakizwa, nuko Yesu ajya akubangaho ihema, nuko abantu bongera kugirirwa neza n'Imana. Ngwino isura yawe yongera igaruke, humura ntabwo icyubahiro cyawe cyataka. Ngo baraguseka, natwe ntabwo badusetse. Imana ikugirire neza, dukomere Imana amashyi. Tambuka nawe, nuko Imana igirana nawe indahiro. Imana igiye kugirana nawe indahiro nshya. Imana igiye gukora ibidasanzwe. Baririmbyi ndabasaba muhaguruke, dukomere Imana amashyi. Abana b'Imana batambuka, burya amafaranga mwatanze, y'amatike mwatanze, yose kwari kugira ngo aba bakizwe. Tambuka, Imana iguhereza umugisha. Ntabwo ubuzima bwarangiye, Imana irakugarura ubuzima. Tambuka mukobwa we, ntabwo isoni zizagukora. Wa mugabo we, ntabwo bizagenda nk'uko ubitekereza. Imana irashaka kukurinda, Imana irashaka kugukiza. Dukomere Imana amashyi. Tambuka. Iri ni ijwi riguhamagara. Imana irashaka kukugira neza, izina rye irashaka kurihindura. Uko wari warabaye, Imana igiye kukwambika ubushya. Hari ubwo
iteka ryose. Imana iguhereza umugisha. Imana wogejwe na Yesu watunganijwe. Imana iguha umugisha nawe. Tambuka nawe Yesu akugirire neza. Ni amahirwe Imana iguhaye. Abatari bezwa bazinji. Warasengaga ariko wasubiye inyuma, ntabwo ukijya kwigabura, ntabwo ugikijijwe. Tambuka, Imana irashaka kukugaburira icyizere. Yesu aragukunda. Tambuka, Yesu aguha umugisha. Iri ni ijwi riguhamagara. Hari amaraso ya Yesu. Wogejwe na Yesu. Nawe urasigaye. Yesu aguha umugisha. Tugiye gusenga. Hirwe uhawe muri ano materaniro. Yesu aguhereza umugisha. Tukamera Imana amashyi. Edito sibomera gotikaro evanomera kostera. Urakoze Yesu. Imana itanze umugisha hano. Imana itanze agakiza. Ahazamutse abahanuzi bakomeye. Ahazamutse abavugabutumwa bakomeye. Ahazamutse abantu b'Imana. Haleluya. Dusenge. Reka duhereze umushumba adusengera Imana. Koya kwitunganya indwara mu izina rya Yesu. Amen. Imana yabakijije. Abizeye